Gahunda ihari. Oya, Yanga ifite amafaranga, niyongereho ayo y'uwo Yanga- Ubwo rero Yanga nirenzeho, ubwo bibe 7 kugira ngo manager abone ibyo bibiri byiwe, Rayon Sport ibone 5 byuzuye. Yanga iramureka Burundi. Ubwo ikintu byari ni iki? No kukibeshyaho. Simba yashatse Mugeni Fabrice. Agera Ako se wa mugani, Dar es Salaam. Mugeni yagiye uziko ari abakinnyi bamaze Ngo Kiyovu ngo irashaka amafaranga menshi, bahita bagura Chama muri Zambia. Ntabwo batinzamo. Ntabwo binginga. Eh. Niba rero umu agent yarabwiye ati: "Mfite umukinnyi mwiza, hari uwamuranze." Oya, ariko Nimworohereze umukinnyi yigendere gukina. Niyo mpamvu mvuga ngo si nyene ba agent icyo mvuga babwinzara. Ni kimwe, Rayon Sport yagombye Wishaka kwifitemo. amafaranga rikari. Nibyo. Ubu agent bwanyu bw'inzara ntabwo bwemewe. Ibyo uwo bita Liliane wo waje kuyobora Rayon mu buryo busa nk'ubwa office, nizere ko amakontara azaba bazajya bakora ari amakontara agiramo na Yorohereza za release clause, si no korohereza, ariko n'imibare izwi. Nk'ubu Rayon Sport muri kontara bavuga ngo uzi umuntu uzamushaka Na prime ni nziza. Cyane. Noneho tureke guforosa N'urwego ibidashoboka. rw'irushanwa. Niyo mpamvu mubwiye ngo ese Yanga iri kwanga kuri Kaboyi? Oya. Yanga Oya. ifite abakinnyi beza bino. Bandi baba baramushimye. Ni Kaboyi ufite amahirwe y'uko Yanga imukeneye, ntabwo ari Yanga ikeneye Kaboyi cyane. Ikindi kintu Noneho Kaboyi n'ibyanga, Yanga iragura undi muri tureke Uganda. amarangamutima. None kuvuga ngo umumanege arashaka iki, hagombye kuba hari kontara, nibyo tuvuga. Ikipe nka Rayon yagombye kuba ifite kontara zidoda. Niba n'abayobozi baje, icyo niba hari ibyo bazahinduka, icyo nacyo kizemo. Umukinnyi aba afite kontara ijyanye n'ikipe, ku buryo niba agiye hari igihe cyo kugenda, mu gihe iki ni cyashize, hasigaye umwaka umwe, hasigaye amezi 6, hasigaye imyaka 2, umenye ngo agiye hanze y'igihugu, utuntu twose bagenda bashyiramo Umuntu arambwiye kugira ngo bibe byoroshye. Umuntu arambwiye ngo Samira na Kosovre, ntabwo Yanga iri gutanga 5, ahubwo iri gutanga 3. Ngaho rero. Hanyuma Rayon Sport Kandi niyo njye amakuru ishaka mfite 5. nyakura mu ikipe ya Rayon Sport bwite. Ahubwo Rayon ngo niyo ishaka 5. Mwumve icyo kintu neza. Kuyakura muri uwo muri Mwumve icyo kintu neza. Rayon irasaba 5, Yanga ishaka 3. Ubwo Rayon nayo yananiza umukinnyi, nacyo simbishyigikiye. Yego, niba nta kontara ihari. Kuba Yanga ishaka uyu mukinnyi, ibivuga. Urumva? Eh. Kuba Yanga ishaka uyu mukinnyi ni amahirwe twe dufite ku ikipe nationale. Rayon Sport ushobora gushaka 5 wifuza, ariko reba n'amahirwe y'uwo mukinnyi. None Wimubuza amahirwe. Noneho kazi Tarajya ubwo n'ibishinzwe. nyuma y'uko bigenze uko ntibahuze ku mafaranga, Kabo yahise abwira Rayon Sport ngo: "Kwanza njyewe nta nubwo nemerewe no kugaruka mu kazi. Mufite imishahara amezi aya n'aya." Kumunaniza. Urumva, yahise abwira Rayon Sport ko Rayon Sport bamufitiye ubwayo iyo imishahara misaba yo y'amezi 3. arayishyuza. Ikintu gihe ari ubu tuvugana, amafaranga y'imishahara yose barimo Kaboyi bamaze kuyashyira kuri konti. Ibyo rero ni bya bindi byo gukora mu kajagari njya mvuga. Ntabwo bibaho ko None umuntu se, kumuhemba ukazamuhemba reka ari nemere uko ko, ubonye ikipe imushaka. Hari ikipe imushaka yiboneye. Wamufata nk'usanzwe, uramwirukankaho kubera ko ikipe imushaka, ariko mu buzima busanzwe mubanye mute? Cyane, ubu nuvuga ngo Liliane naza akosora ibyo by'amakontara, akosore n'ubuzima bw'abakinnyi. Ariko Tadeyo ubwo nawe waraguye mu ntambwe 18 na Muvunyi, hari ibyo ntakatira jyewe. Ntabwo ushobora kumbwira ngo umukinnyi ngo murasaba amafaranga aya n'aya, bayaduhaye, ngo byapfuye Karenzi. None se igihe cyo nkumva wowe message urimo usoma Ntabwo yakomeza ni kwinjira 3. Carrière. Yanga Yanga itanga irashaka 3. Rayon irasaba 5. Irashaka 5. Ibyo ariko biremewe. Iyo ikipe ni ifite kontara n'umukinnyi. Ariko nyamara ntibasobanuye neza. Yanga yo yarabyemeye Oh, no. yafata 2. Oya, Regis, ntabwo uyu munsi Sporting, tuvuge Gyökeres wamuhataka isi yose ishaka. Sibyo? Ikipe igena agaciro bitewe n'uko umukinnyi akenewe ku isoko. Sibyo? Ni uko ahagaze. Oya. Niba ufite Harimo za release niba ufite imibare Ziragendeka Erige. Aha babatera ibyo twebwe Na Patience. dufite kontara y'umwaka, twebwe turabona akwiye 30,000. Ubwo niba ubifite uraza, niba ntabyo urashakira ahandi. None se umukinnyi Niko bigenda. Umukinnyi byose ko hari abakinnyi bagumuka bikananirana nta masezerano. Ibyo nyine niko bigenda. Ikipe iyo ibona itari buconvainque indi, inyura ku mukinnyi ikamwica mu mutwe. Ibi iyo niyo strategy, kubera ko bazi n'urugero ko Baheresa utagura umukinnyi we, icyo ukora ushaka umukinnyi ukamugumura. Nibyo Simba irimo ikora kuri Ariko nibyo Simba irimo ikora. Imbago Yes, nibyo irimo ikora kuri Feitoto. Ntabwo yagumana umukinnyi hagati agushaka, birangira mwumvikanye ukamureka. Kugira ngo umurekure. Nawe yagumuye Prince Dube. Kugira ngo n'ikipe mubone. ziporoteje, nuko mu bigihe nk'ibyo muri kontara hagombye kugira ngo n'umukinnyi Kontara z'abakinnyi. nakunaniza na FIFA izabizemo, birasaba ngo bajye bashyira muri kontara ingingo ivuga ngo uyu mukinnyi naramuka agiye muri izi conditions, kuko bariho nyinshi cyane, nagenda agifite imyaka 2 y'amasezerano, Tuzabona umwaka ibi. umwe n'igice, umwaka, akajya hanze y'igihugu, tuzabona aya niyo makeya twakwemera. N'umukinnyi akagenda abizi, n'abandi bose bakaba babizi. Najya mu gihugu mu yindi kipe, kuko ushobora no gusanga nko muri release clause bavuga ngo ni 5 naramuka agiye hanze y'igihugu, bikoreye ikabivuga, bakavuga ati mu gihugu bizaba 10, kuko bakeka ko wenda APR yamutwara. Bimeze akaba yatuma kuko bahanganye muri shampiyona imwe. Rwose kontara abantu bazidode. Yewe, icyo nashaka Iby'amarangamutima hoya. Icyo nashaka Turimo kugenda kumva- dusa n'ababyambuka. Sinshaka kumva ngo byanze kujya muri Yanga nk'ibya Mugeni. Uvuze ibya Yanga. Nk'ibya Mugeni ko byapfuye. Uvuze ibya Mugeni Yanga. yakoze imyitozo muri Simba, yambara imyenda ya Simba, bikoze kuri Kiyovu ngo yagiye ngo atatubwiye. Sinzi iby'abakinnyi bo ubwabo. None se wowe Kiyovu ukeneye amafaranga, yagusezera atagusezera ukeneye amafaranga. Cyane. Bashyiramo amananiza, baka amafaranga menshi, Mugeni ararakara, agumuka. Ni nacyo ni cyatumye ajya muri Rayon. Icyo gihe Rayon igura amasezerano no muri Kiyovu, aravuga ati: "Niba mushaka njye Aricyo sinzabakinnyi." cyagiye yatsindaga Urumva? batsindaga kajya Mwanze celebra mwanze telefone. kungurisha muri Simba, yari nkeneye ngiye guhembwa amafaranga menshi, nanjye sinzongera gukina muri Kiyovu. Kandi Ariko byica umukinnyi mu ntabwo mutwe. yavuga ibyo aramutse hari ikintu cyanditse abona kimugonga mu masezerano, bivuga ngo Oya, ibyo barabikora. Amasezerano aba Umukinnyi atagaragara. arigumura afite amasezerano rwose. FIFA yamuhana Oya, ariko se None se rero FIFA yamuhana. Ntabwo mbese yamuhana, reba kuri yamuhana Blaise wa gute? Mateso igihe APR imushaka. Amasezerano. Birangira bumvikanye. None se reka nkubaze, Prince Dube ni urugero, yari rutahizamu Azamu igenderaho, yongererwa amasezerano, Azamu 300,000 by'amadolari, asinya imyaka 2, urumva? Bidateye kabiri Yanga iraza iramugumura, urumva? Yanga gukina, ababwira ko batazagaruka muri Bagiye ku Azamu. meza, asubiza amafaranga. Kugera aho bagiye mu meza, Yanga yishyura 270,000, 270. Ngo warasinye? Oya. We Ayo ntaho. Yanga yishyuye 270. None se Yanga Kurekura akajya aho yishimiye agomba Fei gusa. Toto. None se byarangiye? Fei Toto. Yanga yishyuye. Fei Toto Azamu yaraje. Cyangwa se ko ikipe izamushaka uko bizagenda. Izahabwa aya n'aya. Fei Toto Azamu yaraje, yari umukinnyi ukomeye muri Yanga, ariko itamuha agaciro, bya bindi by'abenegihugu badahabwa agaciro. Yanga yari yaramugejeje ku mushahara w'5,000, abandi bari muri cumi na. Bitanu se yarabigezaga? Reka, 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 reka. Yarabigezaga, agenda yagezaga Yahembwaga 5. 4 millioni z'amashiringi. Ye? Yahembwaga miliyoni enye Haburaga imwe ngo z'amashiringi. zibe 5. Aza Yahawe recrutement ya 100,000,000 z'amashiringi.